muhungu urupfu rwa kabiri nibura n'uru rupfu rwo kwica umubiri gusa ariko uruteye ubwoba n'urwa kabiri guhora mubabazwa muhungu umuriro utazima ubwo Imana igiye guhana inkozi z'ibibi. Ndi muri uyu mwanya nazanye ubutumwa Uwiteka yampaye kubwira abantu. Yarambwiye ngo ubu butumwa uzanyumva wese dore nkarabiye imbere y'abatuye isi bose ntibureba idini runaka. Yambwiye ngo bureba icyitwa ikiremwa muntu, avuga ngo Uwiteka uzahereza he no kudahorera amaraso yacu. Ngiye kubona iruhande rwanjye hagaze umugabo wambaye ibyera, shaka kumwitegereza ariko birananira. Ngiye kubona mu kanya gatoya mbona bamwe ibiganza byabo kugeza mu nkokora byuzuye amaraso. Aya maraso biti biremve yafatanye abariho yuzuye amaraso. Nabonye ayo maraso ndetse n'abashumba bamwe, mbona bamwe mu bitwa abakozi b'Imana cyangwa se abihaye Imana, ayo maraso abariho. Mbona na bamwe abaririmbyi bari kuririmba ayo maraso abariho. Ibyo biraso bimeze gutyo wagira ngo bisha abantu. Ngiye kubona mbona abandi biganza. Imana yarambwiye ngo ingo zanyu ziravumwe, zatangijwe ibuye ry'ubusambanyi. Imana irambwira ngo nzababwire ngo umurimbuzi aratambutse. Icyo cyaha itorero ry'abamanikiye ibiganza ribemera ko musezerana, murabizi neza ko uwishingiye acibwa. Namwe rero mwakoze icyaha kiruta icy'abishingiye abagiye nijoro, ngo murutwa n'abagiye nijoro. Kuko bene data ngaruke kuba Kristo, turi mu gihe abantu baretse gukorera Imana ahubwo bahinduka abafana mu itorero. Ahubwo ukaba ujya mu rusengero gusa uri uwo kubyina gusa, uri uwo kubyina, uri uwo kudiyakona gusa, uri umuvuga butumwa gutyo gusa, uvuga Imana mu kanwa mu bikorwa ntayo. Uri umushumba gutyo gusa, witwa ukicara mu myanya y'ibyubahiro utaniye n'abafana. Imirimo ni ukuri bene data, Imana ikeneye kuba uw'umumaro. Uvuge Yesu ariko uwo Yesu agendane n'ibikorwa. Hari n'abantu bakurikiriye Imana kubw'ibiki? Kuko uri umukobwa wabuze umugabo ukirukanga inyuma ya Yesu ngo urebe ko yaguha umugabo. Kubona nabandi bari kuvuga ati ndashima nabonye inzu. Uretse ko ibi bintu nabyo mu byitondemo, hari abantu bafite amazu yavuye mu kwiba, mu bujura, birirwa bashima Imana ngo mu rusengero ari amafaranga, ari imitungo y'imfubyi muri makompasiyo, mu makaritasi hafi aho ngaho. Yemwe muraho bene data, inshuti z'umusaraba hirya no hino, abakunda urubuga nyine kugira ngo tubashe kuganira iby'inzira ijya mu ijuru, kugira ngo tumenye ibikwiriye rwose muri uru rugendo, ibidakwiriye tukabireka kugira ngo tubashe gutunganira Imana. Kubw'ibyo rero reka duce bugufi dusenge kugira ngo tubashe kuganira ku ijambo ry'Imana. Imana yaremye ijuru n'isi, Imana y'urukundo n'impuhwe n'imbabazi. Ni ukuri ndagushimiye kuko ari weho Mana yera iri kumwe n'abakerubi n'abaserafi, ni weho Mana nyakuri iri kumwe ni ukuri n'abamarayika ibizima biyiramya biyihimbaza. Ni wowe Mana yaremye amasoko n'ibibaya, ni wowe upfunyika imvura mu bicu, amazi mu bicu, ni wowe Mana yubahwa n'inkuba n'imirabyo. Ndakwinginze nciye bugufi ku birenge byawe, izina ryawe aba ari ryo ryonyine gusa rishyirwa hejuru y'amahanga yose. Ntaba ari nge Kristo, izina ryawe aba ari ryo ryonyine ryumvikana. Ndakwinginze mbure uweho aba ari weho ugaragara. Ni ukuri ubombeje ni Satani, imyuka mibi yose ndayisenge ngo itwikwe n'umuriro uva hera, maze gushaka kwawe aba ari ko kugaragara. Urakoze Kristo, ramira ubugingo bwa benshi burimbutse ubutabare kuko turi mu bihe bya nyuma, dusorewe n'iminsi ya nyuma y'imperuka. Urakoze kubyumvisha mu izina rya Yesu, amen. Muraho yemwe, ndongeye ndagarutse Riziki Chantal. Nanone Imana iracyambwira ngo nimvuge ubutumwa. Hari ubutumwa yampaye, ariko ndabanza mbasuze muri iri jambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 12 ku murongo wa 5.
haragira hati niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe wabasha ute gusiganwa n'amafarashi kandi nawe umerewe neza mu gihugu cy'amahoro Yorodani niyuzura uzagenza ute niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe wabasha ute gusiganwa n'amafarashi niba barakuvuza ugacika intege korari yakuvugisha ugacika intege ukumva ntuzongera kuririmba ukundi mu budiyakoni aho hose ukagwa yemwe ko hagiye guteramo amafarashi uzabigenza ute mu Kristo wabuze umwanya wo guterana agira n'uguhugura ngo rwose bikakurakaza mu myambarire none ko hagiye kuza amafarashi mu banyamaguru gukizwa byarakunaniye ko haje mu irushanwa ry'amafarashi ifarashi iruruka ikarusha moto ntago moto yasiganwa n'ifarashi ntago ivatiri yabasha gusiganwa n'ifarashi aho ni uzakoramo nabonye rero kubyerekeranye n'amasiganwa hari ibintu nitegereje kubyerekeranye n'amarushanwa bari ibintu abantu bakunda nabonye irushanwa ry'amagare mbona ukuntu abantu bahagarara mu mihanda hejuru hehe banejejwe no kubona iryo rushanwa nabonye irushanwa ry'umupira w'amaguru aho hose abantu baba basiganwe bene data baba bari guhatanira bamwe imidari ibihembo ibikombe ariko ari ikintu cyantangaje mu kibuga niba ari ikibuga cy'umupira abakinnyi niba ari 22 uruhande rumwe ari 11 n'urundi gutyo mu kibuga cy'umupira ariko ushobora gusanga ari 22 ababashije kujya gufana abo bakinnyi barenga 50,000 ababakurikiye hirya no hino ku isi barenga amamiliyari y'abantu hejuru y'abantu 22 bari kurushanwa rero wenda mvuga ku mupira kuko ariwo nakunze no kuvugaho cyane kuko ngenda nitegereza byinshi niyo ngenda mu nzira hari igihe mbona ari utuntu nitegereje buriya naje gushyira ku munzani sanga umukinnyi n'umufana ndibaza ngo umukinnyi n'umufana havunikane sanga umufana niwe uvunika kandi nta gihembo mbona umufana ateye agahinda bene data niba warasiganwe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe washute gusiganwa n'amafarashi muri iryo rushanwa rero abafana nibo bavunika icyambere inshuro nyinshi yinjira niba ari mu mastade yishyuye kandi umukinnyi ntago ari bwishyure kabiri uko umupira ugenda yewe nitegereje bamwe haraho natambutse aho kureba abakinnyi nyitegereza abafana ukabona umufana ni uri wavunitse mu mutima umukinnyi avunika mu gihaha kubera kwiruka ariko umufana wavunika mu mutima kubera guhangayika umupira bawutera ubona yagiye bagaruka ukabona yagarutse iyo babashije guteramo igitego arasakuza kabira cyane nukuri kandi nukuri nibatwara nicyo gikombe umufana nta kantu bari bumuheho habe n'amazi yo kunywa baratsinda ati yewe cyane abantu nitwiyumve ariko mu gihe umukinnyi atari busakuze ariko umufana arasakuza ngo ikipe yanjye iratsinze ariko nta n'icyo ari bukuremo habe n'amazi yo kunywa reka da kandi nibadatsinda nabwo ararara atariye ngo ikipe ye yatsinzwe arijima mu maso iyo batsinze hari n'abasesagura amafaranga yabo nubwo yaba ari umukene mu rugo nayo bakari ibirayi akayahereza abantu uti ni munywe mwishime ikipe yanjye yatsinze kandi igitangaje usanga ikipe itanamuzi abenshi imbaga nyamwinshi niyo warwaye ntago ikipe wafanaga imenya ngo ibaririze ngo runaka wacu reka da naho wapfa ikipe ntiyamenya ko umufana wabo yapfuye bene data ngaruke kuba Kristo turi mu gihe abantu baretse gukorera Imana ahubwo bahinduka abafana mu itorero umushumba wanjye runaka umuvuga butumwa wanjye uri ndamwemera weho bakuziho iki nk'umugenzi ujya mu ijuru weho umumaro wawe kuri iyi si nuwuhe ko winjijwe nawe mu kibuga ngo ugire umumaro nubwo udashoboye
kubwiriza byibuze gusura abarwayi kwa muganga byarakunaniye koko wabuze umumaro nawe akabandi bakumenyeraho bene data nshuti z'umusaraba none niba umufana adahembwa Yesu yishingiye abantu badakora batagira icyo bamaze imbere y'Imana niba warasiganwe none ko niba gukorera Imana byakunaniye ubutunzi bwawe ukabwigwizaho amafaranga yawe akaba yarabashije hari no gufurikira mu mabanki yuzuyeho ntawe wahembura nta mushonji wagurira n'umuceri cyangwa kawunga ntawe wagurira udushyimbo ngo Imana izabikwibukira agiye kuburara ni ukuri ahubwo ukaba ujya mu rusengero gusora uwo kubyina gusa uri uwo kubyina uri uwo kudiyakona gusa uri umuvugabutumwa gutyo gusa uvuga Imana mu kanwa mu bikorwa ntayo uri umushumba gutyo gusa witwa ukicara mu myanya y'ibyubahiro utaniye n'abafana ubwira abandi ngo bakora ibi ukahangayika ngo itorero ryanjye ndashaka ko ryaguka ariko nta mirimo ntayo urumva Imana izakwitura izaguhemba waramaze iki uretse gufana gusa ukiyamira ngo idini ryacu ngo itorero ngo sengera aha n'aha ngo muri korari yacu ngo irakomeye ikomeye hehe imirimo yayo ni iyihe mwigeze mwumva ko ku munsi w'urubanza Imana izaje abantu bazinjizwa mu bugingo nuko babyinnye baririmbye nuko twabwirijwe Imana ikeneye imirimo ni ukuri bene data Imana ikeneye kuba uw'umumaro uvuge Yesu ariko uwo Yesu agendane n'ibikorwa Yesu yarigishije amaze kwigisha asanga atasezerera abantu amaramasa abona ko bashonje umva umwungeri mwiza w'intama umwungeri ubona intama zishonje akabona atazisezerera amaramasa Yesu kwigisha yari yabikoze ababwira iby'ubwami bw'Imana ariko hanyuma mu gutaha abona intama zirashonje abona umukumbi urashonje aravuga ati mureke tubagaburire nk'uko yamaze kubagaburira bukeye abantu baragaruka hari n'abantu bakurikiriye Imana kubw'ibiki kuko uri umukobwa wabuze umugabo ukirukanga inyuma ya Yesu ngo urebe ko yaguha umugabo Yesu yitegereje abantu bagarutse kumureba mu mitima asangana noneho si ubutumwa bwiza bwabazanye ahubwo bazanywe na ya migati na ya mazu bari kubona nabandi bari kuvuga ati ndashima nabonye inzu uretse ko ibi bintu nabyo mu byitondemo hari abantu bafite amazu yavuye mu kwiba mu bujura birirwa bashima Imana ngo mu rusengero ari amafaranga ari imitungo y'imfubyi muri makompasiyo mu makaritasi hafi aho ngaho hari abashima Imana ngo yabagiriye neza ari amaruswa bagiye barya bakagoreka ukuri bagaca imanza bakabera bakanyaga iby'abandi bakaguramo amamodoka ngo Imana yari yarabibabwiye nuko aho ko tukarenge ako tukihorere ndi muri uyu mwanya nazanye ubutumwa Uwiteka yampaye kubwira abantu yarambwiye ngo ubu butumwa uzanyumva wese dore nkarabiye imbere y'abatuye isi bose ntibureba idini runaka yambwiye ngo bureba ikitwa ikiremwa muntu ubu butumwa burareba umuntu wese uhumeka umwuka mu mazuru ndakarabye imbere y'Imana aho kugira ngo Imana izanyice impoye ubu butumwa wenda abantu nukuri nagwa mu maboko abantu bakarangiza akuka kagahera ariko ntaguye Uwiteka atari wundakariye ngo subirwe n'amaboko y'Uwiteka ubu butumwa rero buravuga kubyerekeranye no kubyara onapo Uwiteka nagiye mbutanga mu nsengero igihe cyabyo numva kirarangiye ariko Imana yangarutse irambwira ngo ngera urangurure nurangiza ukarabira imbere y'abantu bose wakumvise wese ntacyo azireguza umva uko ubu butumwa buteye bene data nshuti z'umusaraba Imana yigeze kunsanga integeka gusenga amasengesho y'iminsi 3 imbwira ishyamba njya kuyakoreramo imbuza kurya no kunywa namaze gukora ayo masengesho mu kuyasoza ngira ihishurirwa ngira iyerekwa ntago najyaga nerekwa ariko icyo gihe nareretswe nagiye kubona mbona icyobo kinini cyane ureba amaso yawe ntaheze
ngiye kubona mbona cyacyo, ngiye kubona nanone mbona hejuru kuremba utwana tw'uduhinja twari turi kurira, amarira yatwo kugira ngo atembe amanuka agatemba azamuka nko muri metero imwe, yamarira agahinduka igicu cyera. Nuko yamarira mu kuzamuka kwayo marira mu kirere, mbona ibicu, izuba n'ukwezi biritaje bihingukiye, bya bicu byayo marira biri guhingukira mu muriro mwinshi. Nuko muri icyo gicu cyayo marira habaga harimo gutaka kw'amajwi y'izo mpinja avuga ngo, Uwiteka uzahereza he no kudahorera amaraso yacu. Ngiye kubona iruhande rwanjye hagaze umugabo wambaye ibyera, shaka kumwitegereza ariko birananira, arambwira ngo itegereze neza, ayo marira ari kuruhukira ku ntebe y'Imana. Nabonaga ari ikibatsi cy'umuriro udasanzwe. Nuko mu gihe nabyitegerezaga mu kandi kanya, ngiye kubona mbona cya cyobo kizingazinze nk'uko bazinga urupapuro muzingo w'igitabo, mbona bikuweho hahindutse ikibaya kinini cyane. Cya kibaya ngiye kubona mbona kirimo abantu benshi utabara umenya umubare w'abo bantu, nguko tujya tubona mu biterane, amakorari, abakirisitu uko bicaye, abashumba, abapasiteri, abavuga butumwa bicaye aho ngaho. Nuko byari bimereye ndi kubireba. Ngiye kubona mu kanya gatoya mbona bamwe ibiganza byabo kugeza mu nkokora byuzuye amaraso, aya maraso biti biremve yafatanye abariho yuzuye amaraso. Nabonye ayo maraso ndetse n'abashumba bamwe, mbona bamwe mu bitwa abakozi b'Imana cyangwa se abihaye Imana, ayo maraso abariho. Mbona na bamwe abaririmbyi bari kuririmba ayo maraso abariho. Ibyo biraso bimeze gutyo, wagira ngo bisha abantu. Ngiye kubona mbona abandi biganza byabo n'ibizima, nta kibazo kiriho. Nabyo ngiye kubona mbona birizingazinze bikuweho gutyo, nabyo biragenda. Hashize akanya ngikitegereza, mbona imashini iturutse nk'iyo hakurya cyane, mbona iturutse ahantu ku musozi wa kure, iraza iranyegera. Nguko ngiye kubona mbona ihagaze aho nk'aho imbere yanjye, ariko itanyegereye neza, nko muri metero 20 ngereranije gutyo. Ngiye kubona mbona ya mashini iruhande rwayo ari umufuko igeri cy'imyumbati. Mbona nanone ibiganza gucira kugeza mu nkokora biteruye cya giheri bisutse mu mashini, hazamuka igikuta cy'inzu. Mbona urutoki rwonyine rutahari ku kiganza rukanze kuri enterebuteri. Nuko ngiye kubona mbona ya mashini iri gusya, hasohoka agafu keza kanoze. Nk'ibyitegereza ibyako gafu, numva ijwi riturutse mu ijuru ririmo guhorera kumeze nk'amazi y'uruzi. Ryari ijwi riteye ubwoba, riziki ngiryumva numvishe nta musatsi mfite, numva inzara zamvuyeho, numva nanjye ubwanjye meze nk'uwapfuye, numva meze nk'aho ntakiri umuntu. Nkicyumvira ijwi nashyize hegeragaje gushyira ikiganza ku gutwi kugira ngo nakomeza kuryumva ko ryari riteye ubwoba bwinshi cyane, ryaje ryitegeye ku gutwi. Ariko numva ryatoboye ikiganza n'ubundi nkomeje kuryumva nk'uko naryumvaga. Rimpamagara gatatu ririmo uburakari bw'inkazi, rimpamagara ngo yewe Riziki, yewe Riziki. Ko niko nitabaga ngo Karame, Karame mwami, yewe Riziki, ni Karame mwami. Rirambwira ngo ihutana ubu butumwa muri iki gihugu, aho ukandagira hose ubibabwire, n'abatuye isi no kugera ku mpera y'isi ubambwirira ubu butumwa. Rirambwira ngo umbwirire abantu biyandurishije ikizira cyitwa onapo, ubambwire ngo ndi Uwiteka mbanguye inkota yanjye, ndi Uwiteka nje kubasya. Ngo nguko umuntu afata imyumbati agashyira mu mashini agasya, niko nje gusya abantu. Ijwi rirambwira ngo umbwirire abantu bari gukoresha uburyo bwitwa kubara, ngo mbabwire ngo ntimurusha Imana kubara. Ngo yabishatse umugore yajya asama inda imwe yonyine gusa, ikavukamo abana 8 icyarimwe, 10 icyarimwe se, 12, 13, 15.
irambwira ngo nzabaza abantu ngo icyitwa ikiremwa muntu ngo mbese ubwo buhanga Imana yabushobora. Byashoboka. Imana ibikoze byashoboka. Ibigerageje byakunda. Irambwira ngo nzabwira ngo abazashidikanya ngo cyane cyane mbwira abagore ngo kwimbe bibabyara, nzabaza abagore ngo aribo n'imbeba umunini ninde, ngo kangahe bahuriye n'imbeba kwa muganga zigiye kuringaniza. Kabiri ako nkarenge irambwira ngo nzabwira abantu bari gukoresha icyo bita agakingirizo, prudence prise. Irambwira ngo nzababaze ngo mbese gakingira icyaha, nguri kugakoresha wese kari kurushaho kumukingurira amarembo agikuzimu. Imana irambwira ngo nzabwira bari kumena intanga hasi ngo bazasome mu Itangiriro igice cya 38 ku murongo w'9 n'umurongo wa 10, ku muhungu wa Yuda Onani wabigerageje Imana ikamukumbanya ikamwica. Irambwira ngo nzabwire abafite ikibazo cya napo bazasome muri Yeremiya igice cya 1 ku murongo wa 4, havuga ngo nakumenye utarabaho ngweza ukiri urusoro mu nda ya nyoko. Irambwira ngo nzabwire ababyeyi ngo nzabwire abantu ngo isona nyoko batarabaho, nubwo aburi umusaza ngo isona nyoko batarabaho Imana yari ikuzi yarakurebaga. Nuko irambwira ngo nta muntu numwe nubwo yavuka ari ikinyendaro uvuka Imana itabizi. Nuko ubwo rero nubwo wayikuramo ngo nuko ari ikinyendaro, nawe ntuzabura gupfa kuko wishe umuntu. Nuko twikomereze aho ngaho. Imana irambwira ngo abafite ikibazo cya napo ngo mbese yanditse muri Bibiliya bazasome muri Yesaya 6:6 ku murongo w'9. Hari ijambo rivuga ngo mbese nzatuma batwita ne gutuma babyara, ni kuwiteka baza. Mbese nzatuma babyara maze mbazibinda, niko Imana yawe iri kukubaza. Turakomeje aho ngaho. Nuko ndi muri uyu mwanya ntumwa ku baganga mu Kuva igice cya 1 umurongo wa 15 kugeza ku wa 20, igice cya 15 kugeza ku murongo wa 20 haranditse murambabarira. Kuva igice cya 1 umurongo wa 15 kugeza ku wa 20, nari nabicurikiranyije, murambabarira. Kuva igice cya 1 15 umurongo wa 20 havuga ngo hari ababyaza b'Abaheburayo kazi, umwe yitwa Shifura undi yitwa Puwa umwami wa Egiputa. Arababwira ati nimubyaza Abaheburayo kazi mukabona bicaye ku ntebe babyariraho, nihavuka umuhungu mujye mumuhotora, ariko naba umukobwa abeho. Maze abo babyaza bubaha Imana ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa, ahubwo barareka abahungu babaho. Umwami wa Egiputa ahamagaza abo babyaza arababaza ati niki cyatumye mukora mutyo mukareka abahungu bakabaho? Ababyaza basubiza Farawo bati nuko Abaheburayo batamera nk'Abanyegiputakazi, kuko ari abanyembaraga bakabyara umubyaza atarabageraho. Imana igirira neza abo babyaza, ahubwo ababyaza ubwo bwoko buragwira burakomera cyane. Amen. Ahangaha nabonye abaganga bafite inkota, ijambo inkota zicana mu maboko yabo. Nuko muri uku Kuva, iki gitabo cyo Kuva, aho ababyaza banze kumvira iryo tegeko bakareka abana b'abahungu b'Abaheburayo bakabaho. Mwibuke ko muri uku kureka aba bana haturutsemo kuboneka kwa Mose. Iyo baza kubahotora Mose yari gupfa. Mwibuke nanone Yesu Kristo avuka
abana b'abahungu barapfuye. Iyo marayika adahungisha umwana, Yesu nawe yari gupfa, gahunda yitageze. Bakristo bene data nshuti z'umusaraba ntarebye amadini, nimwitege uru rupfu rw'abana noneho ubwo hari kwicwa abakobwa ntawe uri gusigwa ari abakobwa ari n'abahungu tutakibakeneye. Imana yarambwiye ngo urusaku rwabaye rwishi ku bantu, abakristo n'abapagani ngo twabaye benshi, twabuze aho dutura hano ku isi, mbese isi yatubanye ntoya, twabuze ibyo kurya. Irambwira ngo aho nyura hose mumbwire abantu ngo nimuhumure, nimuhumure bantu b'Imana, gutaka kwanyu kwageze ahera ho mu ijuru. Imana yumvishe gutaka, kubw'ibyo ngo Uwiteka arongeye asubiriramo rya jambo ry'urutoki ryo muri rya jambo ry'urutoki. Arambwira ngo iyo umuhinzi yahinze urutoki insina zikaba nyinshi umucucike hakazamo ibirere bishwangara, irambwira ngo nanone mwana wanjye ngo nyurutoki hitabana ibikoresho bitatu, isuku, umuhoro n'uruhabuzo. Irambwira ngo aho nyura hose mbabwire ngo ubwo muri kubona mwabaye benshi, ngo ni ukuri Imana ikoreye urutoki rwarwo, irarukoreye cyane. Imana ikoreye uru rutoki ngo ku buryo ubwo muri kumva mwabaye benshi cyane, ngo ni ukuri Imana ije kubagabanya. Aho umuntu yava Nyabugogo akaba yagera wenda na Kacyiru, nta wundi muntu barahura, ubwo ntizabirukorera. Nimuhumure, gutaka kwanyu kwageze ahera. Si mu Rwanda gusa, iki kibazo kiri ku isi hose. Imana irambwira ngo muhumure, Imana ije kugikemura, kuko ukuboko kwayo kurushijeho kuremerera isi ndetse n'amahanga yose y'abatuye isi. Nuko ndi muri uyu murongo, Uwiteka Imana arambwira ngo ndamubaza, mbaza ikibazo nti none mwami Uwiteka, hari igihe abantu babyara nta kazima bakodesha, none nabo badafite icyerekezo, nabo ibi bintu birabareba. Imana irambwira ngo nicyo gituma nkubwiye ngo urangurire mu matwi y'abazakumva bose, aho uzagera hose uzabanza ubaseke, ubabwire ngo umukobwa w'i Siyoni arabaneguye kandi arabasetse, abazungurije umutwe. Irambwira ngo yemwe abagira amaso ntimubone, ngo yemwe abapfapfa mwiga ntimufate, ngo ni ryari mwabonye umugabo apfa agasiga umugore watwite, umugore nawe yabyara agahita apfa, ngo uwo mwana akazakura arerewe mu miryango y'ahandi atarezwe ndetse no muri famiye ziwabo, akazarirwa na rubanda, ngo agakura akavamo umugabo cyangwa umugore kandi ijisho rye ritarigeze ribona se na nyina. Irambwira ngo mbese abari kwitwaza ngo nta buzima, nta kazi, ntaki. Imana irambwira ngo mbese twirengagije ijambo ry'abo mu byahishuwe rivuga ngo niyikinga ntihagire ukingura. Yemwe bagabo bene data, Imana yakinze uretse n'umugore n'abana, inda yawe wayishobora? Kuki se usanga ari umuntu usaziye mu bumayibobo agitoraguzwa akirya ibyo bita imisigi ku maresitora birimo utuntu tw'udupapuro n'amakirida byose n'imyanda, kandi ukabona ni umuntu mukuru? Mugira ngo mwebwe mukora mu kubaka amazu mukagira amayetaje, ni ubundi bwenge. Imana yarambwiye ngo buri wese ifite ayikanda akemera, icyo cyose yakora ku kantu gato gusa ugahinduka debire, ugatakaza inkonda, ibyiringiro byawe bikabibaye ubusa. Yakora ku kantu gato Uwiteka kuretse, ugasara gutoragura amasashi, abantu bakakuyoberwa, utabona uri muzima, wambara ibimeshe, ukabona uryamye mu nzu, ukibeshya ko ari ubwenge bwawe. Ndaha hantu mbone yo kongera kubwira abaganga muri Yeremiya igice cya 8:9 avuga ngo abanyabwenge baramwaye kandi barafashwe. Banze ijambo ry'Uwiteka niko havuga ngo mbese ubwenge bubarimo ni bwenge kise, ubwenge bubarimo ni bwenge kise. Imana irantuma ngo mbwira abagabo bari gusunikira abagore babo kubijyamo ku ngufu. Imana irambwira ngo nzababaze ngo n'abagore bari kwirukanga mu byawo na po, ngo irambwira ngo mbabwire ngo muzi igihe mumaze ariko ntimuzi iminsi musigaje ku isi. Ngiye aba wari ubizi, iyaba wabimenyaga. Ndaha ngaha
imana yarambwiye ngo mbwire abantu batatu, umuntu uri muri onapo utanga inama zayo ntugambira kuyijyamo, ko ari batatu bibagirwa ijuru. Imana irambwira ngo nzabwire ababyeyi ngo ari umwana w'imfura ari n'umuhererezi uwo muzi uzabagira umumaro ni uwuhe. Ahangaha Imana irongera irambwira ngo umurimbuzi aratambutse, atambukanye inkota, ngo ingo zose Imana izigezemo, zaba izikomeye cyangwa izoroheje, ngo uko yaciye muri Egiputa igahitana abana imfura z'abanyegiputa, niko Imana itambutse ngo iyo bazasanga warafunze umwana umwe, babiri, batatu gutyo, ngo abo bana bose nzabica, nzahora abana gukiranirwa kwa basi. Hargira ijambo ryo ntiryanditse muri Bibiliya ra? Ego Imana irambwira ngo ku kibazo cyerekeranye n'abibaza uko abana baziga, irambwira ngo nzababaze ngo mbese abariho neza bose nabize gusa, nta batarize bafite ubuzima bwiza kurusha bize, ngo ntabize bariho nabi bakaba barutwa n'abatarize. Irambwira ngo ninjye Uwiteka Imana yaremye ubutaka iganika ikirere, yadendeje inyanja, iyaremye amasoko, ikiza uwo nshatse ngakenesha uwo nshatse, ninjyewe ushyira ikuzimu ngo ngakurayo. Uwiteka arambwira ngo ninjye wimika abami nkabakuraho, ngo nta mwana w'umuntu ubimfashamo, ngo niyo yashyizeho ikirere nta muntu uyifashije, ibishatse cyaduhanukira. nuko kubw'ibyo Uwiteka arambwira ngo iki kibazo ije kugikemura. Yemwe bantu b'Imana muri onapo, Imana irambwira ngo ngiki gisubizo. Uwiteka yambwiye ngo uyirimo wese ariho amaraso y'urubanza, nashaka wari umushumba utanga izo nama cyangwa birimo, ibyo biramureba. Nuko nabwiwe ngo nubwicanye mu bundi umena intanga hasi, nukuri kose si intanga umennye, nukuri uzabazwa nk'uwishwe umuntu, kuko Imana ntagiba ari umuntu wavutse, Imana ibara umuntu ataragera ku isi ukiri urusoro. Imana ibikubara. Nuko ngewe nabwiwe ngize ibyo nongera cyangwa ngagabanya, Imana ubwo nanjye nazabibazirizwa muri ya nyenga y'umuriro. Twikomereze ahangaha. Dongera mbwirwa ubundi butumwa, nde kuvuga ku bundi butumwa Imana yampaye. Imana irambwira ngo, Imana yantegetse gusengera, irambwira ngo nisubiremo ubutumwa abantu babwumve batazagira icyo bitwaza. Ariko ndahangaha Imana yahamagaye abagabo n'abasore ngo bayikorere, barayininira, birukanga ku ifaranga. Mbese nyine ifaranga riba ifaranga. Imana irambwira ngo mbwire abagabo n'abasore ngo ndetse abenshi bari kurira ngo mwabuze akazi. Nimuhumure bagabo namwe basore, akazi Imana izanye akazi. Mbega akazi we, imbere mugiye guhura na Yorodani hari imitwaro yanyu y'uburetwa, nuko uzawikora wese nta bugingo ateze. Uwiteka arambwira ngo igihe kirageze kandi cyabasohoreye yuko abagabo bagiye kwifuza n'abasore kwambara amajipo. Nuko nabibwiwe. Imana irambwira ngo, irampamagara ngo yewe Riziki, nanone ubu butumwa nategetswe kubusubiramo kubera ibintu maze iminsi ndi kubona iby'ibisiga. Nuko nari narabuvuze ariko bibaye ngombwa ko mbusubiramo, ubwo ubuntu butumwa nari narabutambukije. N'ubutumwa buvuga nk'ukuntu nari naragiye gusenga. Rero njya gusengera ahantu mu musozi, njya hasi ndi njyenyine nicaye, nari naniriwe cyane, numva ijwi rimpamagara risa niri hejuru ku musozi. Yewe Riziki we, nitabanye isoni ni karame kugira ngo abantu bari hirya yanjye bataza kunyumva. Rirongera rimpamagara, numva ni nk'umuntu uri iruhande rwanjye. Yewe Riziki we, nanjye ni karame kubera isoni. Rirongera rimpamagara bwa gatatu,
yewe Riziki we noneho numvaga ari nk'umuntu undimo wese nanjye nti karame mwami. Irambwira ngo witegereje ibisiga bigurukira mu mujyi wa Kigali, nanjye nti narabibonye. Witegereje ibigurukira Kacyiru, narabibonye. Witegereje ibigurukira Karuma mu Gasyata, narabibonye. Witegereje ibisiga bigurukira ku mugezi wa Yanza, nanjye nti narabibonye. Irambwira ngo tega amatwi wumve amakuru y'ibi bisiga. Unavugije impanda mu itorero abantu ntibayumva, ariko ibisiga byo mu kirere birayumva. Ngo abantu bo muri iyi minsi bameze nk'abo ku bwa Nowa, babwiye ko imvura izagwa ntibabyumva, ngo bibera mu byo kwinezeza, mu gukora amakwe, mu kubaka amazu, mu kugura amamodoka, mu kubika amafaranga menshi ku mabanke, mu kwambara neza, mu kwiryoshya. Bameze nk'abo ku bwa Nowa, mu tubyiniro, mu kujya koga desi mu biyaga mu mapisine. Ngo nuko babwiwe iby'impanda ntibabyumva, ngo ndetse niyo yavugaga ica mu gutwi, yacaga mu gutwi ihinguka mu kundi, impanda ikigendera ikumva n'ibisiga. Iyo mpanda nta yindi nivuga ngo nje guhemba no guhana. Ngo ibisiga bikicyumviye impanda bibwira Imana ngo uratwibuka ubwo uje guhemba no guhana. Imana ngo ibisiga byafashe amasengesho biri kwibutsa amasezerano basogokuruza w'ibisiga byagiranye n'Uwiteka igihe byakoreraga Imana bikagemurira Eli inyama, bikamugemurira n'imitsima. Imana igirana amasezerano n'ibyo bisiga yuko isi itazarangira itagiriye neza ibisiga. Ubisoma arabisanga ahangaha mu Byahishuwe ibice 19 ku murongo wa 17. Ubisoma arabisanga byitondere. Byahishuwe 19 umurongo wa 17 haragira hati, mbona marayika ahagaze mu zuba arangurura ijwi abwira ibisiga byose bigurukira mu kirere ati, nimuze muteranire kurya ibyo kurya byinshi Imana ibagaburira, murya intumbi z'abami n'iz'abatware b'ingabo n'iz'ab'ubushobozi n'iz'amafarashi n'iz'abahekwa nayo n'iz'abantu bose ab'umudendezo n'ab'imbata, aboroheje n'abakomeye. Amen. Kubw'ibyo rero Imana ngo ishatse gutuma ibisiga byanga kugenda, bikaya bibwira Imana ngo ko basokuruza bacu bagukora ugataha utabahembye, twabwirwa n'iki ko twebwe uzaduhemba? Imana irambwira ngo ngiye kuva mu mwenda ibisiga. Irambwira ngo nitegereje umujyi wa Kigali mbona ni hato cyane, sanga sarari igihugu cyose cy'u Rwanda. Irambwira ngo ibisiga byose byo mu mahanga byaratumiwe, nabyo biri kwitegura kuza mu birori. Irambwira ngo rero ngira abakristo b'ibigugu bamaze imyaka myinshi mu itorero bakoreye Imana ntibahabwa basorezwa amasezerano, ngo nibihangane ntizava mu mwenda ibisiga abo bantu basigare. Bene data basanga izabyicira imegeri, cyangwa ikagusha isenene nyinshi, cyangwa se ikagusha inzige. Inzige zikaza ari nyinshi, ibisiga bikarya. Nabwira ko abakunda gasosi muzaboneraho, nuko kuko Imana yumvishe gusenga kw'ibisiga. Mboneyeho kubwira abantu bakoze amakwe babanje kugwa mu cyaha cyitwa vansi, gutanga vansi. Imana yarambwiye ngo ingo zanyu ziravumwe, zatangijwe ibuye ry'ubusambanyi. Imana irambwira ngo nzababwire ngo umurimbuzi aratambutse. Icyo cyaha itorero ry'abamanikiye ibiganza ribemera ko musezerana, murabizi neza ko uwishingiye acibwa. Namwe rero mwakoze icyaha kiruta icy'abishingiye abagiye nijoro, ngo murutwa n'abagiye nijoro, kuko mwakoze icyo kintu ngo icyo kizira mukarenga mugahagarara he, abantu bakabaramburira ibiganza bemeza ko muri abasore bazima n'abakobwa bazima, kandi muri inkozi z'ibibi. Uwiteka arambwira ngo ni ukuri izo ngo zose Imana izinyuzemo, inkota y'Uwiteka irahatambutse. Nguretse ko yabahimishije kubahereza abahanuzi babashyeshyenga bakababwira iby'amahoro, ariko ntayo mutezi. Ngo ariko muri abanyakwigendera, ngo keretse abagiye kwatura bagasanga abayobozi hamwe n'abakristo hamwe bakatura icyo kintu bakoze, nibwo Imana ibasha kubabarira. Twikomereze. Imana irambwira ngo
ahangaha ndacyakomeza kuvuga ngo abantu bitukuza, wenda bavuga uti Riziki yaritukuje. Bene data, ubu ni uburwayi. Ubu ni uburwayi, nubwo benshi bavuga gutya, ni uburwayi njyewe mfite. Ntabwo nigera nitukuza mu buzima bwanjye. Nuko rero Imana irambwira ngo mbwira abantu bisize amavuta atukuza. Ngo yabaremye izi neza ko ari urukara. Munzabaze ngo mbese muzajya mu ijuru mwarabaye inzobe. Irambwira ngo mbwira abadefiriza n'abasuka. Munzabaze ngo mbese Satani yavanywe mu ijuru niki? Yari yasambanye, yari yishe. Irambwira ngo abibone ndetse n'inkozi z'ibibi. Umugabane wabone mu nyanja ya kumuriro n'amazuku. Rero ngasozesha ubu butumwa igitabo nanone cy'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Imana yambwiye ngo nongere mvuge aho iwacu ko amaraso agiye kumeneka ari menshi. Nabonye ingunguru z'amaraso 8. Nabonye imigezi itemba amaraso. Asimbisi mbibona. Nabonye imigezi itemba amaraso y'amaraso. Haraza Nyabugogo iri gutemba amaraso. Nabonye ingunguru z'amaraso. Nabonye ikidendezi, bona ahantu kimeze nk'ikintu cy'ikidendezi. Yabona Nyabarongo nabonye yahindutse amaraso itakiri ibiziba. Nabonye Nyabarongo imiza abantu benshi cyane. Nuko ndabwirwa ngo mbabwirire ijambo ryo mu byahishuwe 22 umurongo wa 12. Haravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngorere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Alpha na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Ngo hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicenyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Nuko nahawe ubu butumwa, mwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data nshuti z'umusaraba, yemwe bakobwa muri kujya gusambana, yemwe bagore muri kwiyandarika, iherezo ry'ibintu byose riraje. Kandi ikimenyetso nacyo cy'Antikristo cyaje. Abakristo ubyumva byitondere, niba warashyizweho kashe y'Imana nta yindi kashe. Muharanira ubwami bw'Imana, niba ngombwa mwemere no kubuzirira, kuko ari n'abatubanjirije bemeye gushyirwaho ingero, abandi baterwa amabuye baricwa. Riziki nanjye uko niko namaramaje. Nukuri naho napfa niteguye gupfa niringiye Uwiteka. Naho napfa namaramaje niteguye gusanganira umukunzi wanjye, kuko ndijwi ry'urangurura mu butayu ngo mutegure inzira z'Uwiteka, kuko Yesu yarangije kuza. Yesu yageze ku butaka, araje. Banyamadini, Imana iraje itarobanuye idini runaka. Mwese haba n'amakiriziya yose, haba ngo kiriziya gatolika, yaba abaprotestante, yaba abadivantiste umunsi wa 7, mwese Imana iranyuza amacace runaka, dore ko amadini yabaye menshi. Uwiteka batambutseho iyaremye ijuru n'isi. Abantu bagiye bose icyitwa umuntu ngo mwavugaga ngo mbese Imana ibaho, abenshi mwashidikanyaga mu mitima. Abasinzi ngo mbese ibaho, abapfumu ngo mbese Imana ibaho, abatinganyi ngo ntayo. Nukuri ngo mwese mugiye kubona amaso yanyatangajwe no kubona Imana, mugiye gushaka ubwami bw'Imana bitagishobotse. Nuko nabibwiwe kubivuga, kandi nditegura nanjye ko Uwiteka nabishima ndasanganira umukunzi wanjye aha ntegerereje ku bicu. Nta bwoba afite, nukuri naho napfa ndapfa nyiringiye. Ariko ndababwiye ngo mureke ibyaha, muhungu urupfu rwa kabiri. Nibura n'uru rupfu rwo kwica umubiri gusa, ariko uruteye ubwoba n'urwa kabiri, guhora mubabazwa. Muhungu umuriro utazima ubwo Imana igiye guhana inkozi z'ibibi. Murakoze.